Inongiye kugusuhuriza aho uri hose ukaburi kunyumva nkabangarutse muri wa mwanya twahariye kumenyeramo inkuru zitandukanye mu mwanya rwose tugenda dukomoza ku nkuru ziba zagiye zivugisha abantu batari bake muri rusange nkuko rero aka ka video ntangije video kabikwereka ni imodoka yari imwe gushya yakongotse byacitse imodoka rwose itahiriye ahandi hadasanzwe ahubwo bikaba byabiriye muri Kigali mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Muhima kuri uyu wa mbere washize ubwo benshi bizizaga umunsi w'abakundana uzwi nka Save Hunte. Yes, ni imodoka yo mu bwoko bwa Benzin rero yakongotse aho ngo yaba yari yaparitswe n'umusore ndetse n'inkumi bikekwa ko bari bagiye kwizihiza umunsi w'abakundana nk'abandi bose. Polisi y'u Rwanda rero ikaba yaje gutesha iyi nkongi y'umuriro yarifashe imodoka yariparitse imbere y'inyubako irebana na MIC aho yarifashwe n'inkongi guhera saa moya bw'abaturage bari baraho hafi barimo bazimya iyi nkongi bifashishije amazi n'umusenyi akaba aribwo kizimyamoto ya polisi yahageze ihita ihosha iyi nkongi yari imaze gufata imodoka ku gice cy'imbere gusa. Abantu baraho hafi rero bavuze ko iyi modoka yariparitswe n'umusore n'inkumi bashobora kuba bari bagiye kwizihiza umunsi w'abakundana wa Save Hunte gusa ikaba yarinze irangiza kuzimywa batari bagaruka aho bari bayisize. Ibyo rero akaba ari byo wamenya ku nkuru yaraye iteye igikuba abantu benshi aho bibazaga niba ntabawa wagendiye muri inkongi. Turagushimiye cyane ndetse wowe twabanye rero kuri uyu munsi muri aka gakuru gatoya reka nizere ko ukomeza kuryoherwa n'ibyiza bitandukanye bya Terre Montagne Rwanda dore ko tubagezaho video nshya buri cyumweru. Manuka munsi y'ivideo rero ureba ahantu tukora handitse ijambo subscribe kandi tuzajya tubana mu biganiro byacu byose. Samwe ni Mugisha niwe wumvaga muri iki nkuru reka tuzasubire ubutaha. Ciao ciao. Come on.